mu gicuku abakwanga basinziriye, mu gicuku abakurwanya bafashijwe, mu gicuku abaguhiga basinze, mu gicuku abakwirukangaho bananiwe, Imana iza gutabara, Imana iza kukurengera, Imana iza kukwibuka, ikohereza marayika wayo ngo aza kuvane yemwe muri gereza. Urugo rwawe irarukomeje, ubuzima bwawe irabukomeje, akazi kawe gahaye umugisha, intambuko zawe zihaye umugisha. Imana irongeye irakwibutse kuko uku kwezi kwa kane Imana imbwiye ngo ihinduye izina ku buzima bwawe. Wabonaga ibintu byanze, wabonaga ikirere cyabuze icyerekezo, wabonaga amahitamo ari ntayo, wabonaga uri muri zeru, ariko Yesu ashyizeho umubare. Ntoki kibasha kunshungura, simfite icyo naguha, nizeye umusa uwo rero uwo wapfiriyeho. haleluya, niringira uwo rero uwo wapfiriyeho. haleluya, niwe njya niringira, dore rero dore na mbaye ubusa. haleluya, ndakwenge ngunyambike, sinabasha kwikiza, ndagushaka ubuntu twuhagire, utwuhagire. haleluya, mutabazi ne gupfa. Tugiye gusengana Imana muri uyu mwanya, tugiye gusengana Imana. haleluya. Buriya iyo ushaka umugisha hari ikintu kimwe ujya ukora. haleluya. Imana yigiye kugutabara ntabwo igireba mwene so ngo imanzi mugisha inama, nta nubwo igice ku banzi bange ibabwire ko isaha igeze ikugirire neza. Isaha y'Imana ntigirenga, na nyuma ya zeri irakora. Isaha y'Imana, haleluya, yewe na nyuma ya zeri irakora, yewe na nyuma ya zeri irakora. haleluya, na nyuma ya zeri irakora, yewe na nyuma ya zeri irakora. haleluya. Nyuma ya zeri Imana yitegereje Daniyeli mu rwobo rw'intare. haleluya. Irangije ngo ipfuke iminwa, irazibwira muri intare zo mu muryango wa Yuda, kandi uyu nawe ni igishyitsi cyo kwande cyo mu muryango wa Yuda, ari n'uwa Dawidi, mwese muri bamwe ntago mwaryana. haleluya. Intare zigira ikinyabupfura bene data, zimenya ko amaraso, haleluya, y'umugabo bita Daniyeli afitanye isano, haleluya, n'intare. Zirangije ziravuga ngo uyu ntitumukoraho. haleluya. Imana irimo imbwira nkubwira ngo inyuranije amaboko y'ibitavuga Imana mu ruhande rwawe. haleluya. Imana iguhereza umugisha nk'uwo yahaye Yabesi, kandi yahaye Yabesi siyakwirengagiza kuri uyu mwanya. Wazamuriye Imana icyubahiro itagirobanura ku butoni. haleluya. Mu gihe cy'amafaranga Imana igitanga amafaranga. haleluya. Mu gihe cy'ubutabazi Imana igirengera, kandi irimo imbwira ngo iragutabaye. Urugo rwawe irarukomeje, ubuzima bwawe irabukomeje, akazi kawe gahaye umugisha, intambuko zawe zihaye umugisha. Imana irongeye irakwibutse kuko uku kwezi kwa kane Imana imbwiye ngo ihinduye izina ku buzima bwawe. Wabonaga ibintu byanze, wabonaga ikirere cyabuze icyerekezo, wabonaga amahitamo ari ntayo, wabonaga uri muri zeru, ariko Yesu ashyizeho umubare kuko akuvanye muri zeru aguhaye umubare. Imana itugirire neza cyane, kandi umubare Yesu aguhaye ni uw'agaciro. Hari imibare njya nemera cyane, imibare yahawe agaciro n'Imana.
haleluya. Uriya mureke mbabwire, wari wabona umugabo uri muri zeru ataha akabwira umugore ati kabureka ndahaje kandi bwahehe byanze, atabana ariko bubabwiye bajye mu nzu, twanajya kureba kwa wa muntu hara kwibara cyangwa kwibotike kwa hari icyo atumarira. Kwibotike bafite y'amadeni babuze ubwishyu, mu gasoko bafashe y'amadeni babuze ubwishyu, ariko iyo Yesu akuvanye muri zeru babandi bose urabishyura, warangiza ugakora stoke, warangiza ugakemura n'ibindi, ubundi hagasigara hariho guhimbaza Imana gusa. Haleluya. Hazaba hariho guhimbaza Imana gusa. Izabanesheje zijya ziboneka, Imana ikubonye nka Petero muri gereza, haleluya, maze ngo ibone ko nta mbabazi Herode arakugirira, ibonye ko nta mbabazi Herode agufitiye, ibonye ko nta mpuhwe Herode agufitiye, yarangiza ikareka Herode akagufunga muri gereza ukageramo, mukigerageza ukakicaramo, muri karitsiye bakagufataho ijambo ngo ariko mu gicuku cya nyuma, ariko ryari ngo ariko mu gicuku cya nyuma Uwiteka yohereza nde? Yohereza marayika wayo ngo agere muri gereza, umucyo ako kanya urabakubita. Haleluya. Umucyo umaze kubakubita bibonwa na Petero wenyine. Bibonwa nande? Marayika arangije aramwongora amubwira ngo byuka, maze ngo witere n'umwitero. Haleluya. Ubundi ugira gute? Unkurikire. Haleluya. Mu gicuku abakwanga basinziriye, mu gicuku abakurwanya bafashijwe, mu gicuku abaguhiga basinze, mu gicuku abakwirukangaho bananiwe, Imana iza gutabara, Imana iza kukurengera, Imana iza kukwibuka, ikohereza marayika wayo ngo aza kuvane yemwe muri gereza. Bibiliya hari icyo yambwiye aho hantu ngo yakubise ibitotsi abarinzi, abakoze uburinzi icyo gihe abasirikari, marayika bakubita ibitotsi rwose, ntibagaze ku muryango wa mbere baratambuka ntibamenye ibyabaye. Kubera iki? Yari afite umwuka wera nk'umucyo umumurikira mu nzira arimo gucamo. Baragenda babageze kuri step ya kabiri, basanga naho marayika yagize ute? Yakinguye. Ijambo ryarambwiye ngo bageze ngo ku marembo, aho ni ku rupangu rwa gereza, aho byari ikoze. Imana ubwayo niyo yakinguye uwo muryango, nuko ngo baratambuka, ngo bageze ngo mu kilometero, nuko marayika amusigaho. Petero nawe amenya ko avuye hehe? Muri gereza. Ngo ibyo bibaho yagize ngo ari kurota. Nawe hari igihe Imana ijya gutabara ukagira ngo uri mu nzozi, hari igihe Imana ijya kugirira neza ukagira ngo ntabwo ari ibiri kuba. Haleluya. Ubona amadeni yose uri kuyishyura kashi, abagusuzuguye bakagufataho ijambo, ubona uri mu bishyura kashi. Haleluya. Imana yabihinduye agakweto waguza, kandi igikwembe wakivanyemo wagiye kushonesha ikindi. Haleluya. Ariko abavuga bakavugishwa ati noneho manza yatoboye, kandi ari Yesu wagize ute? Wagize neza. Haleluya. Imana yabohoye Petero, Imana yagiriye neza, Yabesi ikamuha umugisha, irakwibutse kandi nawe irakurengeye. Nibyo wari ufite ikibazo cyawe wari umaranye iminsi, hari ubutayu wari umazeho igihe, hari umusozi wari umazeho iminsi, hari abakuvugiye muri icyo kigeragezo, hari ibyaguciye intege muri urwo rugendo, ariko humura birangiye, Imana igutabaye. Zamurira Imana icyubahiro ikugiriye neza, zamurira Imana icyubahiro igutabaye, zamurira Imana icyubahiro igukozeho. Eletokerie zopelento de sesaire. Renezevo, ndimo ndabibona ko Imana igukozeho, ndimo ndabibona ko akazi kawe kongeye guhaguruka, ndimo ndabona ko urubyaro rwawe rwongeye kugira imbaraga, umwuka w'ubwenge ubujeho, umwuka wo gukizwa ubajeho, umwuka wo gukorera Imana ubajeho, ndimo ndabibona. Haleluya. Ndimo ndabibona. Muce bugufi dusenge. Kamazi y'ubugingo anembeho, kamuka
wera bari uganza muri ngora bikambuza yo haleluya imitwaro mukoreje reka amazi y'ubugingo anembeho reka Mwuka wera bari uganza ngora bikambuza amahoro imitwaro yanjye ndani Baba ze volento de ce side qui de traye turagushimye mama turagushimye papa turagushimye abasore n'abakobwa turakunezerewe kuko witwa ndiho urakoze kutubohoye rwose ukatubohora mu maboko ya Herode ukatubohora mu maboko y'ingabo ze ukatubohora ku misozi twari tumazeho iminsi ukatubohora mu icuraburindi twari tumazeho igihe Yesu habwa icyubahiro Mana ya Aburahamu Mana ya Yakobo shirwe hejuru kandi unirahazwe isezerano ryawe nirituganze kandi imigisha ikomeze ituzeho nkuko waguriye Yabesi niko ubigenjeje natwe iki cyumweru mbonye imigisha iri kutuza hari myinshi iki cyumweru mbonye ibitangaza biri gukoreka Mana tukuzamuriye icyubahiro kutanze umugisha w'amafaranga ku bwoko bwawe ugatanga umugisha w'akazi mu bwoko bwawe ugatanga telefone z'umugisha turazakiriye warangiza ugakingura ikirere connection zikaba zikinguwe nawe network zikaba zikinguwe nawe kuko uri Imana iduhaye umugisha izina ryawe nirinahazwe uhereye none tugukomeye amashyi tukuzamuriye icyubahiro kuko uri byose urakoze amen.